Bakunzi ba Haha Ubwenge TV ikorera kuri murandasi, twongeye kubasuhuza. Umunyamakuru wa Haha Ubwenge TV yatembereye mu murenge wa Tumba, mu kagari ka Gitwa, aganira n'umwana ufite amateka maremare, wakuriye ku muhanda, akaba yaragize igitekerezo cyo kugana ishuri. Ubusanzwe witwa nde, musore wanjye? Nshimiyimana Claude. Nshimiyimana Claude, ufite imyaka ingahe? 13. Ufite imyaka 13. Wageze hano mu murenge wa Tumba ufite, ugenekereje, nk'imyaka ingahe? 14 banza. Wari ufite nk'imyaka 4. Nshimiyimana Claude, ubundi uvuka mu kahe karere, mu wuhe murenge? Njye ntabwo mbizi, njye icyo nzi ko ari bambwiye ko ari Igisanze. Mama, papa yari ariho apfa mu myaka ishize. Ni narakuze, hasigara mama. Ubu ngubu bagiye basigaye bacumbika, njya kubasura. Icyo mfite nakakibashyira, icyo ntafite nakajya kubareba, ndebe ko ari bazima, nkajya kubareba. Nanjye kuba mu muhanda ntabwo biba bishimishije. Icya mbere niko nyine mbona ko ndya kubaho nawe natagiye ku ishuri nkikiri umwana, niko nari narabuze ubufasha. Aha, Nshimiyimana Claude, ubu umaze imyaka 13, ukaba waraje hano nk'umwana uba mu muhanda, ufite imyaka 4. Urumva umaze imyaka hafi 9 yose mu muhanda. Waje kugira igitekerezo cyo gusubira kujya ku ishuri. Ubu wiga mu mwaka wa kangahe? Sura no wasi wa mbere cyangwa wa kabiri. Wiga mu wa mbere. Igitekerezo wagize ni cyiza. Ni hari umuntu waba waraguhaye inama cyangwa ni wowe wafashe iya mbere? Na njyewe byari bisanzwe, niko niboneraga utuntu tw'udufone twapfuye nakatwikorera tukavuga. Noneho umuntu yabaga n'umunyeshuri ajya i Kigali, niwe afasha nyine. Nshimiyimana Claude, ni igitekerezo cyiza wagize, kandi natwe tuzagerageza gukorera ubuvugizi ku buryo intambwe wateye ari ingirakamaro. Ni ikihe cyifuzo waba ufite mu myigire yawe? Icya mbere uko menya gusoma no gutekereza ukuntu umuntu yatandukanya icyiza n'ikibi, akamenya n'uko yitwara nyine kugira ngo ube ahantu mu mudugudu wawe neza, kandi ukirinda na korona. Nshimiyimana Claude, wiga mu mwaka wa mbere. Ibikoresho urabibona ku buryo buhagije? Mbibona gake gake nabyo n'Imana. Buriya abantu baba narababwira ati ngo sinjya kwiga, ngo bazampa ibikoresho. Ndavuga ati buriya nzajyayo. Mbona batangiye nyine, abake nibo babimpaye, abandi bari mu guma mu rugo, abo babimbwiye. Ucumbitse he muri iyi minsi ya none aha? Ino minsi ni umumama aba arakora mu mujyi witwa Vena. Umumama witwa nde? Ni Vena, niko nzi ko amwita. Umumama wo kwa Vena? Ni Vena nyine, nta nabyita Vena. Afite amazu hano ruguru, hari ari ibati hano ku mabati ya ruguru. Niho nibera, niho nabonye ndara nyine, niho mbika ibikoresho byanjye n'imyenda y'ishuri. Ntaho nibera gusa, icyo mbonye kurya, mbonye umuntu afasha, mbonye angaburira ndaryana, najya no ku ishuri, nava ku ishuri akajya kureba abantu nyine bamwe bityo. Hanyuma urugendo rwo kwiga ni urugendo rutoroshye, kandi intambwe wateye, hari ubwo waba ufite wumva uzabikomeza, nta mbogamizi ubona zizatuma wabicikiza? Kuko twe twifuza kugerageza gukora ubuvugizi kugira ngo uzabikomeze, ukataze, mbese uzatere imbere. Njyewe mu mutwe bimeze neza, nzanziga yose nyarangize, nta kintu nzahura nacyo. Ntuzirashaka kumbangamira, nzamubisa nigendere, ariko nkomeze nige, nige neza kugira ngo njijuke mu mutwe, mere neza, noye kwigira injizi. Hanyuma umaze kurangiza amashuri ya primaire ukajya na secondaire, nicyo tukwifuriza, wumva wifuza kuzakora iki, kuzaba nde? Yenda ndangije kwiga neza, namenye ibintu byose, yenda narakuze naramenye, yenda nahitamo gukora, yenda nahitamo no gukora ibintu by'amafone gusa. Ibintu by'amafone, by'ibintu by'ikoranabuhanga. Mbikora neza, nta no kubyica. Ubundi hari akazina baguhimba, akahe kazina? Ngo nkikijya mu mujyi, ngo basi banyita ngo Kibobo, ngo niryo rimushije ku muhanda. Ku muhanda. Iryo zina rero, nubwo bavuga ngo ririkurije, twifuza ko ryazakuvaho ukaba Kigabo. Nshimiye Imana Claude, dushimiye ikiganiro twagiranye, kandi tuguhaye ibitekerezo, tukuri inyuma, tuzagushyigikira natwe mu nshingano zacu nk'ikinyamakuru Hava Ubwenge TV. Tuzakomeza kukuba hafi mu buryo bwose bushoboka kugira ngo aho kuzaba Kibobo uzabe Kigabo, maze nawe amateka akomeye wagiye unyuramwo, amateka y'umwana wo mu muhanda, azatuma ashobora kuba yaguhindura ubuzima bitewe n'urugero rwiza Akabazo wagize. gato. Hagati aho ngaho ni ikihe cyifuzo? Reka nifurize umuntu yafashije akangurira imyenda y'ishuri, akampa ibyo kurya, Imana imuhe umugisha, imwongerere, izamujyane mu nzira nziza. Murakoze cyane. Yego, urakoze cyane, Nshimiyimana Jean Claude. Mwari kumwe n'umunyamakuru wa Ubwenge TV wagiranye ikiganiro cyiza n'umwana wabaye mu muhanda, akaza kwifuza kuba yagana ishuri bitewe n'umugiraneza. Umugiraneza yitwa nde? Ngira neza kuri njyewe. Umugiraneza wagufashije yitwa nde? Sinzi Ntabwo yibuka izina rye. Vitor. Ah, Viator. Viator. Rwose mukomeze mukore subscribe, mukore na comment ndetse na share kuri iyi nkuru tuba twagejejeho. Ni akagaruka. Mugize icyo tubaza mwahamagara kuri telefone 07838430.